Ni iki kijya imbere? Imiriro iragwira kabisa. Nanjye Iriya ndabona miriro. kabisa. Sindi Yego, bugaruke. yarucagaho iguruka iguruka. Njye sindi bugaruke ku ibaruwa, ndagaruka Ya kuri DC we. Zandani. Ntabwo ari uko ibaruwa ya Claude Muhawenimana. Sinyigarukaho. Fait, bavuga yuko ngo abafatanya kuyobora fan club ya équipe nationale Amavubi, ubwo ni Emedi, ni Claude na Vandame, ni n'abo ngabo. N'uwitwa Nita. Kivuye. Ngo nibo Kivuye. Ngo nibo Bavuga ari kumvikana. Abandi batatu rero bafashe umwanzuro, aribo Anita, aribo Emedi, aribo Vandame, wo kweguza Claude Muhawe n'Imana bakunda Anita, kwita Disi. Vandame na Emedi. Yego, bo bahuriye ku cyemezo cyo kweguza. Ubwo unavuga inshingano zabo, Vandambe ashinzwe logistique. Urumva? Ibijyanye Emedi ni umuvugizi. Emedi ni umuvugizi, urumva? Anita ni vice perezida. Ni vice president. Vice president, yego. Perezida. Perezida, el presidente, ni Claude Muhawe Perezida n'Imana. w'ibihe byose. Icya mbere rero Claude akubwira, Claude arakubwira ati: "Ok, case yagenze ite?" Ubundi mbere yo kujya muri Zandani, FIFA Series babahaye amafaranga miliyoni 3 yo gutegura imifanire. Bayahaye nde? Bayahaye Perezida. perezida, ariko n'abandi babizi. Amakuru mfite, miliyoni 1 na 600 yagiye mu gukoreshwa mu buryo buzwi. Mu bijyanye na Hari FIFA Series inshingano nyine. bari bafite, bagira amafaranga basaranganya uko ari bane, bijyanye n'inshingano buri wese ari buze kugira muri mobilisation. Akenshi nanavuga yuko banayifashishije nyine muri uku kuntu bajyaga mu bitangazamakuru, karubira n'ibindi n'ibindi n'ibindi. Ayo yo barayagabanye, 1 na 600 6. 6, hasigaye 1 na 400 4. Ayo rero perezida we bayamuhaye nk'umuntu ugomba kujya gushaka ibikoresho bizifashishwa kugira ngo match abafana be bafite ingoma. Bikwije. Yego. Perezida rero we yakoresheje imbaraga afite muri Rayon Sport, we yidiringira ingoma arazibona ku giciro nk'icy'umuneke kidahenze, cyangwa se nibishake bibe n'ubuntu. Babimenye bagenzi be baramubwira bati: "Twamenye ko utatanze miliyoni 1 na 400 muri Rayon, kandi natwe tuzi Rayon, ntutuyobye, ntabwo amafaranga ari ay'ingoma. Nyaboneka ni ibintu bibiri: Utwibuke. Uraduhaho cyangwa se uyagarure muri Bati wadutamiye. fan club ya nationale." Claude Muhawenimana ati: "Ni ibibazo, Banyarwanda, Banyarwandakazi, njyewe mu mafaranga ni ay'ingoma." Aho ngaho ngenda ndumva Claude nta kibazo Uretse afite. wica urubanza, uretse se. Kugeza aho. Njyewe mwana Kugeza w'ingoma. Nanjye ntacyo mushinja. Njyewe mwana w'ingoma, nazanye ingoma uko nazidirinze. Ntabwo mwari muhari. Murabirebaho iki? Icyangombwa nicyo mwantumye nta Kuko kintu. nanjye nari kugira ikibazo iyo ziba zarabuze. Zavuze ntizavuze? Ati zavuze. Aya mobilisation Zaje se? barayabonye. Ntizaje? Zaje. None se Ferwafa yigeze ituma Claude Karayi Muhawenimana mwafashe hose fagitire ya ku gaceri, IBM? Oya. Ku kanyama twarasangiye Bazisubiza kuri aho ya ngaho. miliyoni na 600 twabonyeho icyo kurya. Ferwafa ihereza Twabonye. amafaranga Claude. Turambaza iki? Yigeze imutuma fagitire ya IBM? Oya, yamutumye ibikoresho. Yamutumye Aho ibikoresho. rero- Arabizana. Ako kantu bumvisha kabagaritse, baravuga bati: "None natwe tuzajya tubyikorera," cyane ko Vandama ushinzwe ibikoresho cyangwa logistique, ati amafaranga ntabwo uzongera kuyafata. Kuri se ikibazo ni njyewe cyangwa ikibazo ni mwebwe? Ahubwo kuki mushaka kunshyiraho icyasha ngo nariya mafaranga, kandi njyewe icyo yagombaga gukora naragikoze? Rero ibintu biri kuvugwa ngo yariye miliyoni 3 byo si byo, kuko ntabwo yarya miliyoni 3 kandi barabahaye 3, kandi 1 na 600 yaragabanyijwe kugira ngo ajye mu kubafasha muri Ariko kampani. njyewe ikibazo Iyo rero mbibona imwe kuri na Ferwafa. 400 niyo bari gupfa. Njye mbona kuri Ferwafa. Ferwafa nta kibazo ifite. Amafaranga ya fan club. Ntishaka no kubivugaho. Ifite ikihe kibazo se Ferwafa? Amafaranga ya fan club yagombaga gushyirwa kuri account ya fan club. Umva nkubwire. Aho kugira ngo bashyire kuri account y'umuntu nka Claude nubwo ari perezida, oya, bari kuyashyira kuri account ya fan club kugira ngo wenda banagenzure uburyo bw'imikoreshereze yayo. Ferwafa Bo rero yo- baravuga bati: "Kuki amafaranga ahabwa Claude nubwo ari perezida Waretse ntashyirwe kuri nkakubwira ikintu account?" Ferwafa ibivugaho. Ferwafa ikintu cya mbere barakubwira bati: "Izo ntambara ntidushaka kuzijyamo ku mpamvu ebyiri. Ya mbere, iyo fan club. Twebwe dukorana nayo, ariko si twe tuyishyiraho. Ntitushyiraho umuntu, ntitunamweguza. Twebwe tuba tuzi ngo aba bantu nibo dukorana, ariko ntabwo ari twe tubashyiraho. Ni nk'uko FERWAFA yaba ifite nka mobilisation ishaka gukora wenda muri Radiyo Rwanda, bakaba yatuma umuyobozi w'ikiganiro n'inde, ni Kwizigira, bagakorana nawe. Ariko haramutse hajemo ibibazo hagati yacu na Kwizigira wenda muri iyo mobilisation ku Kanyenyeri, ntabwo FERWAFA yabyitambikamo, kuko ntizi uko Kwizigira yagiyeho, ntinazi n'uko dukorana na Kwizigira. Ikireba ni ibyo twagomba gukora byarakozwe, mobilisation yacu yagenze neza, nimucagagura ntibirabareba. Yes. Kuri bacagagurana. Icya kabiri Biregeraho ingaruka. Icya kabiri yoya Nibacagagurana, uzemezwa. Ejo bundi bazongera bayikenere. Oya. Nibayikenera se harimo ibyo bibazo, urumva Moye na bizakorwa Kamana neza. hano, Kamana nawe ngo muri komite. Ariko Kamana none. Kamana ari ku matelefone avuga ati inama y'igitaraganya. Ngo bagiye guhagarika Van Damme. Bamurega ko yajoje Claude. Hanyuma, bose barabakuraho ngo dore komite nshyashya. Ari no gusuzugurana nabyo Uko binabonye birimo. nabibonye, ari nacyo navuga cyo gusorezaho, ni amafaranga batagapfuye. Aba bantu ni abantu biteretse. Van Damme kuva muri Atraco, akazamuka akaza muri polisi, Wahereye muri Rayon, ariko no mu no muri za hehe hose. Van Damme ni umuntu umeze neza. Cuma Van wa Damme ni cuma. umugabo umeze neza, utazajya ubona bariya batipe ngo ugire ngo ni abantu bari aho. Van Damme ni ba bagabo baba batwara imodoka za miliyoni 40. Van Damme ni umukire, Van Damme ni umugabo umeze neza. Bagenzi bacu. Claude, kuva akoze mu mahoteli imyaka myinshi hano za Gisimenti, sibyo, ukagereranya n'akazi yagiye akorera za Rayon na National. Ejo SKFM yahamagaye Van Damme. Sawa no gupfa Van Damme amena amafaranga. umuceri, narasetse Sawa ndigaragara no gupfa cyane. amafaranga. Aragira ngo iki kuri SK bakotinge na Yabwiraga ba Samu Karenzi ati Claude yasanze twafashe umudahe. Ureba ko FERWAFA yashimiye abantu bose bayifashije, ngo noneho ngo araza ngo nyine ngo bapfuye umudari, ngo Claude yabwiye Van Damme ngo mu mudari nifotoze, kuko ye ntabwo yari ahari, yari muri Rayon Sport y'abagore twari dukora, aza ibyo birori birimbanyije. Twari kumwe hariya kuri Cyagiye nuza twakira perezida Noneho wa asanga federasiyo. umudari wa fan club y'Amavubi n'abantu nyine muri mobilization bafashije. Iyi ni Rayon Sport y'abagore bayakira. Bari kumwe mu Kiyovu. Mwari kumwe mu Kiyovu. Nagize ngo aravuga hano perezida wa Basanga federasiyo uwo twakiriye mudari kuri watanzwe. hoteli ya FERWAFA. Uhabwa Van Damme nk'umwe mu bayobozi ba fan club y'Amavubi, Claude adahari. Aho Claude yahaba nka perezida, niwe bari kuwambika. Noneho abwira Van Damme ati mu mudari njye kwifotozanya, twarakoze twese, nanjye aho agafoto nkatwaye na perezida. Van Damme ati uzavuga uvuga uvuye aho ngaho, ngarawumwima. Imidari we ntawe umuha. Ngarawumwima, ariko impamvu Van Damme yatanze avuga ati ngo yari afitemo agasamusamu. Oya, ngo harimo umusa, ngo wabonaga afitemo umusa. Van Ni nko kuvuga ngo yari yanyoye. Ati ntabwo ari umuntu wo kujya kuri calibre nyine no gufata umudari ngo ajye no kwifotoza. Ngo yaragwaga. Yateretsemo akantu. Ababwira. Urumva yuko nyine Kumubaza bati this way. Aba turimo turabivuga mu rwenya, ariko nyine Amavubi aba byabaye ibindi bintu. Amavubi afite imikino muri uyu mwaka. Cyane. Urumva dukeneye nyine, nk'uko twabonye muri phase byagenze neza, dukeneye yuko uwo mufana wundi nawe wa 13 aza kuri stade yuzuye. Njye icyo Iberi So, yavuze- ibyo bibazo Oya. babikemura wa mugani. Iberi yaravuze Oya, nibikomeza gutya, abataramu bato barahari, bari kuza. Barahari. Tujya muri Rayon. Iberi yaravuze akantu keza cyane. Iyi ntabwo ari case yoroshye. Aba bantu turabakenera, kandi Van Damme na Claude n'abandi bose bakorana bafite uruhare rukomeye mu gutuma borganiza abafana bakaza kuri Baranabizi, match, ni ibintu bazi, bafite baranabizi. Abo batuvuga bashobora kuza bakabivangavanga Ayo bikabananira. mafaranga ni make. Njye icyo nasaba, nk'uko Iberi yari abivuze neza, haboneke uburyo butangwa ayo mafaranga mu mucyo, n'uko yakoreshejwe bijye mu mucyo. Bivuga ngo icyo kintu kiragaruka Niba hamwe yarazanye federasiyo ingoma, yego, akaba hari ukuntu yakoze wenda makanakize, wenda akazibona kuri make next time, noneho bajye bazibona, babiganiriye, banegosiye, niba ari n'ikipe cyangwa niba ari nazo zibatiza, byishyurwe bivuye kuri konti ya ekipe, bikemuke, habemo transparency. Nicyo Federasiyo cya mbere. ntibikire ku Icya ruhande ngo kabiri, ibireke. muri aba bagabo bakomeye dufite mu mupira bakuru, hariho umuntu wicaza Claude na Van Damme na bagenzi be, abegeranye, baganire n'imfura, ni abantu b'abanyamupira. Hari ibibazo tudakwiye Nabo kugira. bajya no gusebanya. Ikibazo cya miliyoni 3 ntabwo dukwiye kukigira rwose mu mupira. Yego, ubwo rero- Ibibazo bya ingingo ntituzayivanga n'ibibazo bya miliyoni 3. Mutubabarire. Tujye muri ibyo bya mubirangize. ingingo ngira ngo.